Urebe uko nzamera, Mariya, kubera ijwi ry'Imana. Mariya, wowe ngwino unkomeze, Mariya, umpe kwiyumanganya, Mariya, nambiriye ibyanjye, Mariya, njya mu maboko yawe, Mariya. Shimwa nyagushimwa, Mariya, kundwa nyagukundwa, Mariya, ambazwa wo kwambazwa, Mariya, shimwa nyagushimwa, Mariya. Iyi ndirimbo Bikira Mariya yayigishije Alphonsine Mumureke. Bikira Mariya ni maître de chant, maîtresse de chant, maîtresse de chant yaduhaye umugisha. Umurage we rero, noneho ngiye no gusorezaho, umurage we noneho nk'inama yatanze ku banyamuziki, ni ibonekerwa ryabaye ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa 7 mu 1982. Kuri uwo munsi yamweretse inzu yanditseho ububabare bwa Bikira Mariya. Kugwa mu rwobo ni uguhora mu byago bidashira. Bikira Mariya rero, mwumva ukuntu yabwiye umwana, natwe turirimba turamutse tubitwaye rwose ubuzima bwacu bwahinduka. Yaramubwiye ngo: "Igihe uririmba indirimbo, ujye uzirikana amagambo agize indirimbo. Ntabwo ari ukurata agahogo keza gusa." Buriya Bikira Mariya ntatubwiriyemo? Ntabwo atubwiriyemo? Igihe uririmba indirimbo, ubanza kureba melody yayo cyangwa ubanza kureba amagambo yayo? Ngo igihe uririmba indirimbo ujye, none reka nongera ngo igihe usuzuma n'indirimbo ugiye kwigisha abantu, ujye ubanza uzirikane amagambo agize indirimbo. Ntabwo ari ukurata agahogo keza gusa. Agahogo mwakumvishe ni 82, ariko agahogo Bikira Mariya vocalise ni umuziki unoze, ni umuziki utomoye, urebeye inyuma akajwi gasohoka, ariko Bikira Mariya agashaka ko tugera hariya. Nagahinduye akaririmbo nanjye ubwo nzamwuzuza aho ngaho. Igihe uririmba indirimbo, ujye uzirikana amagambo agize indirimbo. Ntabwo ari ukurata agahogo keza gusa. Igihe uririmba indirimbo, ujye uzirikana amagambo agize indirimbo. Iyi texte ya Bikira Mariya muyandike. Muyandike. Igihe uririmba indirimbo, mubyandike. Igihe uririmba indirimbo, igihe uririmba indirimbo, twese. Ujye uzirikana amagambo agize indirimbo. Igihe uririmba indirimbo, ujye uzirikana amagambo agize indirimbo. Igihe twese, igihe uririmba indirimbo, ujye uzirikana amagambo agize indirimbo. Ntabwo ari ukurata, ntabwo ari ukurata, mukatamu kayitindaho, ntabwo ari ukurata, twongere, ntabwo ari ukurata. Tekereza Bikira Mariya utubuza kurata no kwirata. Kuzirikana indirimbo nta kwirata birimo amagambo, ariko tugeze ku gahogo bishoboka ko dushobora no kwirata. Ntabwo ari ukurata, ntabwo ari ukurata agahogo keza gusa. Dutangirana imirita, twagera kuri "Ntabwo ari ukurata" mukitonda. Ntabwo ari ukurata agahogo keza gusa, ntabwo Abaririmba ténor, abaririmba basse, abaririmba ijwi rya mbere, rya kabiri, mbahaye uruhushya muyashyiremo, ariko iri joro ndayandukura neza. Mwese abayishaka, nimujya gutaha muzayicyure, muzavuge muti: "Umubyeyi Bikira Mariya niwe nawe watwihereje nyuma y'amafeza, atwigisha ko igihe turirimba, igihe uririmba indi, tugende, igihe uririmba indi, ujye uzirikana amagambo y'indirimbo. Ntabwo ari ukurata agahogo keza gusa." Twongere: igihe uririmba indirimbo, ujye uzirikana amagambo agize indirimbo. Ntabwo ari ukurata agahogo keza gusa. Reka dutandukanye rocker na rock'n'roll. Agahogo keza ni rock'n'roll de la musique, cyangwa ni igikonoshwa n'ikinyoma n'ibyo twandika ku mpapuro n'iki, ariko ubutagatifu n'ubutungane bw'ijambo ry'Imana niwo mutima w'indirimbo tuba turi kureba. Umuntu rero utsindagira icy'inyuma gusa, birangira imbere nta kintu kirimo. Wareba inyuma ukabona ari indirimbo iryoshye ureba pe, ariko Bikira Mariya yayishyira ku munzani, agasanga nta butagatifu izazamurira abantu, indagasana azazamurira abantu. Inyuma umuririmbyi, ariko imbere nta mafeza. Ibyo se byaba bitumariye iki? Uburirimbyi bwacu nibuhere ku mutima, ibindi bizaza nyuma. Yezu Kristo ati: "Nimungane mwese abarushye n'abaremerewe, ngewe nzagira gute? Nimwikorere umutwaro wanjye kandi mundebereho, kuko mfite umutima." Si amafaranga ndi gucuruza mu muziki wanjye, mfite umutima. Ikorari nitugeza ku mutima nk'uwo Yezu atwifuzaho, bizaba byabaye byiza. Ninde wambwira korali ya mbere y'Isezerano Rishya? Korali ya mbere y'Isezerano Rishya yari igizwe nande? Mu Isezerano rya Kera Abadawudi bararirimbye, bari bafite n'amakorali. Korali ya mbere y'Isezerano Rishya ni iyande? Korali ya mbere y'Isezerano Rishya ni korali y'abamarayika, kandi yaririmbye kuri Noheli. Niyo mpamvu muzabona Noheli inakarishye cyane kurusha na Pasika. Korali ya mbere ni iy'abamarayika. Bazanye iyihe ndirimbo? Répétition yabereye mu ijuru. Baza bavuga ngo iki? "Imana nisingizwe mu ijuru, kandi munsi abikunda bahorane amahoro." Abarundi bavugira ngo abikunda nabo bakayikunda, bakayikundira. Kera turanga munsi abitonda bahorane amahoro, et in terra pax hominibus voluntatis tibi. Sibyo? Iyo ni texte cyangwa ni amagambo y'abamarayika. Ni korali ya mbere iramanutse ubwayo iraririmba. Korali rero bayita ngo iki? Bayita chœur des anges. Yaba ari ikibaho cyangwa icyo, ariko ntacyo, cyangwa ibyo nateye projet.